bose ntago ariko bahahira ukwezi. Aka kanya umugabo wanjye ni urugero ngiye gutanga, ashobora kuba ajya mu kazi akansigira 5,000 kandi ibyo 5,000 mu by'ukuri mu rugo rwacu ntago dushobora kurya 5,000 saa sita. Yego muri bya 5,000 rero ngiye bitewe n'ubwenge mfite nshobora gukoresha n'icyatanu bitewe na bije mfite, uri kumva 3,500 byasigara nkabibika. Hakaba rero n'undi mugore nawe ushobora kugenda ahubwo bya 5,000 bamusigiye bikamubana bike ahubwo agasigaramo n'ideni, kandi ari nk'abantu batatu agahaha pe ariko icyo biterwa n'agahanze kurya mu rugo rwawe. Ntago byose ariko baba babiriye. Ni kuvuga uri kubyumva. Gapanga ifite gapanga iki ntago byo. Ntabwo ngiye ibintu ndi kuvuga muri kubyumva. Ahantu hose. Ukora mu rugo ukongera ukagaruka. Mutubwire muri comment. Guteta biremewe cyangwa ntibyemewe. Ntabwo guteta ni icyaha cyangwa si icyaha. Ni icyaha. Nta cyaha kirimo. Ukamubwira ngo amavuta y'abantu yo kwisiga yashize. Uri umugore ufite mu mutwe ukora ariko bakizi ukagimera y'umugabo yakuyana nduve ku kazi uca amavuta ukajya mu rugo barabikora ukajya imbere y'umugabo nagucirira ngo mayo zarashaje uwo ni umuhanda. Simura ababyeyi babiri turi kumwe kandi kuranga abagabo banyu baragoze imbere niganya yishakira igisubizo. Ababyeyi babiri turi kumwe hano nukuvuga ngo bari kwigisha ba bantu twebwe tuzi babyeta amafaranga bakayakoresha ibindi bintu nyine bitari byo mu rugo. Urumva abangaba barabyeta ariko n'ubundi amafaranga bakongera bakayakoresha mu rugo. Wabibwirwa n'iki se? Reka kubyemera ntabwo njye byemeye kuko nta mfite njyamye mfite hirya ni iyi kanzu iri hayi kudodeshereje nuko iyi kanzu mureba hano uyu ni umupyeto yego yego norohereje umugabo hanyuma yumvishe ko igitenge wagikuye yumvishe ko igitenge wagikuye umugabo yushimisha umugabo yushimisha kubona yakuguriye igitenge kumva ukamwaka amafaranga ajya kukidodesha mwebwe mufite mwaraheza abagabo banyu ukuri kw'Imana yego niba bari kugura ibiro bikakugirayi ugura ibiro 2 n'inusu ibike oya wikangiriza amafaranga ntabwo ibintu ntabwo bazi isoko bimeze gute. Wowe igenda uragare nk'umugore ujye ku isoko niba ari ibiro 20 gura ibiro 15 uzamenye kubijera ibindi biro 5 amafaranga yasigaza ikintu uzakenera uzahamagara abagabo. Reba hasira abapapa mwaragowe akayagura ikanzu akadodesha ikanzu arya stoke igitenge bazakirya no kureba ukabona umugabo mubana atekereza abana kurya kunywa iki. Niba muba nko mu nzu y'ikode ukabona ibyo bintu biragoranye mu rugo. Jewe hari umumama nzi umugabo we yari umukomvayeri kera. Umugabo mu gitondo agasiga iposho akajya mu kazi. Yego. Akagenda agakora madamu yirirwaga mu rugo. Madamu nijoro agateka ibiryo byinshi bwacya akabishyushya akabirya saa sita. Ya mafaranga umugabo yamuhaye kurya saa sita akayabika. Banyarwandakazi munyumve neza. Wa mudamu byaje kurangira ya mafaranga agenda yatanga hehe mu nama ariko umugabo atabizi. Amaze kuyatanga mu nama biza kurangira aguze ikibanza. Ikibanza cyandika mu mazina y'umugabo n'umugore ariko umugabo atabizi. Biza aza gukomeza agenda yizigama aza kuzamura inzu. Mwiriwe neza nta wivuga umukuru ahari. Nta wivuga nta mwana wivuga. Mwiriwe neza Twagarutse amazina ni Yishimye Evangeline. Twagarutse Mama Dusabe Mama Chris. Twagarukanye na Kaboy. Twagarukanye na
Angelique. Hey, ko afite akiryo twagarukanye na Sundiata. Hello Sundi. Umeze bon? Nizere ko mumeze neza, ngo uyu munsi mwaduhishiye akantu kari fresh gakubita gacana, ariko mama we n'umuriro. Fire. Kuva washakana n'umugabo wawe mumaranye imyaka ingahe? Imyaka 11. Imyaka 11. Umupyesa amafaranga angana iki? Umupyesa amafaranga angana iki? Namupyese menshi ariko none nagarukaga nkayakoresha. Kubera icyo yapyetaga? Narizigamaga kugira ngo nyine ninajya kugwa amakaru utuntu nabuze mite. Ntabwo babyita kwizigama, babyita gupyeta. Ari ukuntu usagura amafaranga nyine nuyerekana. Kugira ngo nagira utuntu ukenera ntongera guhamagara umugabo. Niko nanjye nabikora. Ibyo akaba ari byo wita kuzigama. Ibyo nita kuzigama Gupyeta. Gupyeta. Ukagenda nimba wari bugura ibiro 5 by'ibirayi ukagura 3. Bine n'inusu. Inusu nkayizigama. Aba mama niko mubigenza. Inusu iryitanu cyangwa 200 akayazigama. Yewe bugura inusu y'amavuta akagurira roye amavuta. Niba bagutumye litiro ubwo nyine ugaketa suri ugahitugura suri litiro. Wa mugore ukayajera ku buryo amavuta agomba kungana na litiro. Ibyo byose ukabishora ugateka amavuta ya litiro, tuvuge litiro yimarana ibyumweru 2. Yego suri litiro nayo ukayimara n'ibyumweru 2. Ubwo icyo gihe uhita ufata niba watekaga agafuniko ukagacamo kabiri. Nawe warabikoze. Kabo. Ako kantu nta mugore utagakora. Nta mubyeyi, nta gitsina gore kidakora ako kantu, keretse ufite ubushobozi buri hejuru cyane. Ariko nabo barabyeta, none se ntabwo umugabo yaguha 200,000 ngo ujye gukora stock. Bya 200,000 byose ngo bikoreshe stock. Koresha iryitanu ugasigaza senkani. Mama we mbega umupyesa wa senkani k'abagore mwakize. Oya ntabwo ari ugukira. Ubushobozi. Uri kumva njyewe nimba nkoze stock, ariko hari utundi tuntu mba nkeneye ko kugira ngo ukeneye utabwira umugabo wawe. Erega ntabwo umugabo wamaka ibintu byose. Ntabwo umugabo ngaho umwatsiki ibintu byose abagore urakoze cyane. Oya ayo mafaranga yo muyafite muyashyire ku mufuka wanyu. Nubundi ukamubwira ati nkeneye iki kuba uri umugore ufite abana, ufite iki n'iki, ufite inshingano nyinshi mu rugo, nk'urwo rugo ukajya kubwira umugabo ngo nakugurire kotegisi. None se ikibazo z'umwana zigasaza ukabwira umugabo ngo amafaranga y'inkweto ngo bodaboda. Ikibazo nge nibaza bikora tunabazi. Kuki mubiha barahari. Ikibazo nge nibaza abase ntago bazi nimba utabwiye umugabo wawe ngo akugurire iki ngiki akabona wakiguze, ese ubona bimushimishije? Biramushimisha. Intore umwaka amafaranga ya stock buri kwezi uko gushize. Kuki none udashaka kumbwira ati mugabo wanjye udufaranga burya njya guhaha wampaye 200 nabitse senkani, none rero ku kwezi nkorohereze byibura iryitanu mbiteho ya senkani ukoresha 200, ahubwo ni mubyemere yuko muyakubita umufuka mukayakoresha utundi tuntu tw'udukite. Ahubwo muba muri kubabaza n'ubundi amafaranga umugore apyese n'ubundi arahindukira akayakoresha mu rugo. Uvugishwa uri abagore basigaye bisohokana bakagenda kwigurira burusheti nabyo. Abo ntabwo ari twebwe. Urabona gusa n'abagore bisohoka. Oya mwese muri aba mama wivuga ngo aho sohokera so turahazi. Niwo turahazi. Kugaragara nk'inshuti yawe ukambwira uti senti ngwino ndahangaha umugurira agafanta umugure n'akaburusheti. Gavuye barakubeye. Ikintu mbaza abamama, iyo upyese ukizigama sava wasevinze, ukagurira umwana urukweto nta kazi ugira, uba uri mu rugo ukarindira ko umugabo wakuguhereza iposho, ukagurira umwana urukweto, ejo wamuguriye umupira, ejo wamuguriye iki, ejo waguze akantu kawe,
ese utekereza ko umugabo wawe bitamubabaza kuba nta kintu uri kumwaka warangiza ukakigurira? Ese utekereza ko aya mafaranga uyakura? Kabo nta mugabo ukunda umugore uhora umubwira ngo sheri igitoro arahari mu gihe nta kazi umugore agira. Ese wumva ko bitamubabaza? Oya ntabwo bimubabaza. Umva icya mbere cyo abagore b'iyi minsi turimo tuzi yuko abenshi baca abagabo babinyuma, urumva, kandi mu kubaca inyuma baragenda bagahabwa ibintu nibyo umugabo atamuha, sibyo? Umugabo iyo abonye ukora ibyo bintu kabikangahe atangira gutekereza iki? Reka rero nkusere erega niyo utaca umugabo wawe inyuma, uri kumva, umugabo akabona kabiri waguze ikintu, gatatu wakiguze, kane wakiguze, azatekereza ko umuca inyuma kandi utamuca inyuma. Kubera amafaranga umugabo atekereza ko umuca inyuma n'ubundi hari amakuru abifiteho. Ntago abyuka mu gitondo gatekereza ngo Kabo yaca inyuma n'ubundi adasanzwe. Nanjye nakubwiye ngo uraguze ikintu bwa mbere, kabiri, gatatu, kane, gatanu, ntabwo umwatse amafaranga kandi wari usanzwe uyamwaka. Mugishakana mwakaga iposho cyangwa nawe ubwiye akibwiriza akabiguhereza, uri kumva? Noneho imyaka 2 3 irashize, 4 utangiye kwigurira. Reka nkubwire, uzi ko papa umugabo uzi ko abagabo ushobora kugura bodaboda z'umwana ntamenye ko wanaziguze. Ganyumvira n'ukuri ko Imana abagabo bazabona iki kiganiro muzambare mwandike muri comment ni ibintu bitabababaza abagore guys araruhuka akavuga ngo umugore wanjye burya nawe asigaye afite ubwenge gute naga zamenya ngo wamubariye ikiro cy'umuceri kigura 2,000 wowe ukigura 5,000 naga ibyo nibyo azabimenya ntabwo azabyitaho. Abapapa uzatubwire oya mwavumbuye mwarakisha ntabwo mwebwe ntabwo muzi abagabo, mwicare hasi tubabwire abagabo tubarabure, twebwe tubabwire abagabo ko twe tubana nabo. tubwire Umugabo arabizi neza ko umugore afite n'akazi afite, ntabwo ari idegede mu mutwe, yego aratekereza, urumva, agusigiye 5,000 ukoresheje 4,000, urumva, nkawe mugore niba ushobora no kugura kandi kantu gashyashya mu rugo. umugabo ibyo bintu ntabitekerezaho, babitekerezaho. Abagabo batubwire gutekereza se hari umuntu udatekereza? abagabo baba barabizi ko abagore babo dufite ubwenge. mwabinyumvisha kabiri nanjye ntabwo nabyumva. Abanyarwandakazi noneho hari n'umugabo ubwira umugore ati njyewe mfite umugore akanyaka iki kandi musigira iposho buri munsi, uwo mugore bitamubona ko nta mu mutwe afite. Kandi nibyo umugabo agusigiye 5,000, bya 5,000 uragiye urabihahishije nta n'igiceri cy'ijana usabuye. Ese mubye uratekereza iki? Ikindi abagabo tugomba kubarinda iki stress, buri munsi ibibazo Gusagura bitandukanye n'umupyeto. Kaboyi gusagura n'ubundi ntabwo ari gusagura. Gusagura ni iki? Ni ukujya guhaha, wateguye ibyo guhaha, urabihashye, amafaranga arasagutse. Umupyeto cacaka umupyeto wari bugure ibiro 10 by'ibirayi uguze ibiro 8, wari bugure ibiro 10 by'ifu uguze ibiro 7, wari bugure ukagenda ugabanyuga, wari wabita umupyeto uzi ko biri buvemo. nganyumva abanyarwanda kwezi kutarashara naho umubyeyi akitwaza ngo ntibibaho abana noneho muri minsi sinza peti bafite niba basiga ku ishuri kuki uyanye bishize ukwezi kutarashira ugahita ubwira umugabo kuki udahita ugurira n'ibindi uvuga atangana ari naziganya ugurire n'ibindi. Abantu bose ntago ariko bahahira ukwezi. Aka kanya umugabo wanjye ni urugero ngiye gutanga, ashobora kuba ajya mu kazi akansigira 5,000, kandi ibyo 5,000 mu by'ukuri mu rugo rwacu ntabwo dushobora kurya 5,000 saa sita. Yego muri bya 5,000 rero ngiye bitewe n'ubwenge mfite nshobora gukoreshaho n'5,000 bitewe na bije mfite, uri kumva, 3,500 byasigara nkabibika. Hakaba rero n'undi mugore nawe ushobora kugenda ahubwo bya 5,000 bamusigiye bikamubana bike ahubwo agasigaramo n'ideni, kandi ari nk'abantu 3 agahaha pe
ariko icyo gihe biterwa agahaha kurya mu rugo rwawe. ntabwo byose ariko baba babiriye. Ndi kuvuga uri kubyumva. Ugapanga ifi ugapanga iki ntabwo ibyo Ntabwo njye ibintu ndi kuvuga muri kubyumva. Ahantu hose. ukakora mu rugo ukongera ukagaruka. Mutubwire muri comment guketa biremewe cyangwa ntibyemewe. Ntabwo byemewe. Guketa ni icyaha cyangwa si icyaha? Ni icyaha. Nta cyaha kirimo. Ukamubwira ngo amavuta y'abantu yo kwisiga ngo yashize. uri umugore ufite mu mutwe ariko urabizi ukajya imbere y'umugabo yakuyana nuva ku kazi uca amavuta ukajya mu rugo barabikora ukajya imbere y'umugabo nagucirira ngo mayo zarashaje ngo ni umwanda. si muri ababyeyi babiri turi kumwe kanda kuri abo bagabo banyu baragoye intera ntiganya yishakira igisubizo. Ababyeyi babiri turi kumwe hano ni ukuvuga ngo bari kwigisha ba bantu twebwe tuzi babyeta amafaranga bakayakoresha ibindi bintu nyine bitari byo mu rugo. Urumva aba ngaba barabyeta ariko n'ubundi amafaranga bakongera bakayakoresha mu rugo. Wabibwirwa n'iki se? kubyemera ntabwo njye byemeye kuko nta mfite njyagihamya mfite hirya iyi kanzu rero ayikudodeshereje nuko iyi kanzu mureba hano uyu ni umupyeto yego yego norohereje umugabo hanyuma yumvishe ko igitenge wagikuye he yumvishe ko igitenge wagikuye umugabo yushimisha umugabo yushimisha kubona yakuguriye igitenge kumva ukamwaka amafaranga ajya kukidodesha ahubwo mwebwe mufite mwarohereza abagabo banyu ni ukuri kw'Imana yego yego niba bari kugura ibiro bitatu ugura ibiro bibiri n'inusu ibike oya wikangiriza amafaranga ntabwo ibintu ntabwo bazi isoko bimeze gute wowe igenda uhagare nk'umugore ujye ku isoko niba ari ibiro 20 gura ibiro 15 uzamenye kubijera ibindi biro 5 amafaranga yasigaza ikintu uzakenera uzahamagara abagabo reba hasira abapapa mwaragowe akayagura mu ikanzu akadodesha mu ikanzu harya stoke igitenge bazakirya no kureba ukabona umugabo mubana atekereza abana kurya kunywa iki niba muba nko mu nzu y'ikode ukabona ibyo bintu biragoranye mu rugo. Jewe hari umumama nzi umugabo we yari umukomvayeri kera umugabo mu gitondo agasiga iposho akajya mu kazi akagenda agakora madamu yirirwaga mu rugo madamu nijoro agateka ibiryo byinshi bwacya akabishyushya akabirya saa sita ya mafaranga umugabo yamuhaye kurya saa sita akayabika. Banyarwandakazi munyumve neza wa mudamu byaje kurangira ya mafaranga agenda yatanga hehe mu nama ariko umugabo atabizi amaze kuyatanga mu nama biza kurangira aguze ikibanza cyandika mu mazina y'umugabo n'umugore ariko umugabo atabizi biza aza gukomeza agenda yizigama aza kuzamura inzu turi kugendana none iyi ni inzu itonde oya iyi ni inzu wari wafata iyo mafaranga wabyese uguriremo umugabo wawe urukweto n'ipantaro umubwira ati sheri dore ndagutunguye rwose angaruza ifaranga rero hari akantu umuntu ajya akora k'agasiripurize uzaka umugabo amafaranga uzamubwira ko yajyanye nudafata twa dufaranga ugenda utubika umukorere siripurize nawe atungurwa abagore dufite ubwenge kuva mwashakana umuguriye kangahe kuva twashaka ni keshi kangahe 5 gatanu mu myaka 10 oya gatanu mu myaka 10 ariko ubundi abagabo nibo bakwiye kwita ku bagore
uri kumva surprise si imishinzwe abagore bagabo babitayeho umva bagomba kutwitaho abagabo baba babitayeho ubwo ntimunyurwa oya turanyurwa mu byose mutwiyigisha yes mwitaho ntabwo bamubibuka ntabwo mwanyurwa abagabo reka nkubwire buriya abagabo akenshi baba bahangayikiye urugo urumva umugabo ushobora no gufata amafaranga ukajya kugura uwo mwenda uri kuvuga akareba akabona mu bintu byari bikenewe umwenda ntiwari urimo yego nk'iyi kanzu yari ikenewe ndewe yari ikenewe babiganiriyeho ntabwo ibintu byose niko ndi kubabwira ntabwo ibintu byose ntabwo wabwira umugabo ngo mpa amafaranga njye kugura ikanzu mpa amafaranga njye kugura umwenda mpa amafaranga ngura inkweto nukuri kw'Imana hari njyewe abapapa reka nkubwire abapapa mbagira impuhwe uzi kubona umumama umugabo yamuhaye posho yahahishije ariko arahindukira tisheri nta gitunguru kandi yaguhaye amafaranga none kuba yaguhaye stoke kuki utagura ibihagije hari igihe atavamo kubera ko atavamo ni iyihe uziko ushobora kujya ku isoko ujyanye nk'ibihumbi 100 ugiye guhaha bikarangira bya bihumbi 100 ahubwo ubuze n'icyo bihahamo ushobora kujyana ibihumbi 2 mu isoko ukabura icyo uhaha kaboyisi arabizi ntabyo uzi mama mujye mutworohereze abanyarwandakazi gufite aho kugira ngo njye gusaba umunyu nabyetse nagenda akagira umunyu ukuri ntabwo tubyanze ko mubyeta ariko ngwino mu rugo bibwira umugabo ngo nabyetse ugati umugabo wanjye rero mwiza nagiye ku isoko nakatuje namanuje ibiciro dore amafaranga nsaguye uwo mugabo yaba ari injajwa oya noneho bari abagabo ntabwo babwira ayo magambo ntabwo uwo mwanya yawubona kubona umwanya wo kuganira ubu kugira ngo ngeneye umuceri ngeneye amavuta ubona ukicara ngo ukore urutonde rwawe wenyine hanyuma ubwira ati ngeneye amafaranga gusa abagabo mutubwire mwabagabo mwe mutubwire nimba gupyeta harimo ikibazo cyangwa nta kibazo kirimo ikigaragara abapapa baraguwe ahubwo barakize niba ushobora guhereza umugore ushobora kumuha ibihumbi 2 agahahisha 500 akabika ejo akabagoboka nimba umugore akeye akajya kuguramo imyenda ntagure stoke abana bakaburara yarambaye abana baburara bate reka mbibwira kandi umugabo yambara inkweto imwe umwaka ugashira ukabibona yuko yanashize ari kwijyana mu kazi kandi akora akayaza yo gubyeta hanyuma kuki utibwiriza ubwo atereka mugurira agakweto kiriya nicyo cyerekana ko umugabo ari umugabo dusoza muri comment zanyu muzatubwire tubatsinze yakambara ishati ikacika ku rutugu ariko arakomeza akitwa umugabo umurinzi empire bye bye like comment and share turabakundaga